Ndabashimiye abakurikira umuryango TV Ngendi Joseph akuzwe umuremyi hano turi ni mu nkomero ahahoze ari komini Murama turi kumwe n'umumama twasuye ariko by'umwihariko ntabwo navuga ngo wekamvuge ngo mu makuru asanzwe yavugwa muri imisi ari kuvugwa mu Rwanda cyane harimo urubanza rw'uwitwa Rusesabagina bivugwa ko akurikiranweho na Leta y'u Rwanda ibyaha birimo guhungabanya umutekano birimo gushyiraho umutwe w'ingabo zigambiriye gukuraho ubutegetsi ariko mu mvugo ze yiregura haraho yavuze ko ashaka ko atari umunyarwanda ikavuga gutyo ariko Leta ikavuga ko n'ubucamanza n'ubutabera bakavuga ko ari umunyarwanda ndetse yavukiye mu Rwanda twagira havuka ni muri hahoze ari komini Murama ubu ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo mu kagari ka Nkomero turi kumwe n'umumama bavukana ni mushiki we bakurikirana niwe tugiye kuganira ntago turi buganire nawe ibya politike kuko we yibera mu buzima busanzwe n'umunyagihugu utuye bisanzwe ariko turi buganire ku mateka ya musaza we uko bavutse uko bareranwe n'ubundi buryo bw'amateka ye abantu ngira ngo musanzwe mwibaza hano turi niho avuka hejuru ku musozi aho mama atuye hejuru hariya niho inzu navuga yaboneyemo izuba niho yavukiye n'ubu iracyatuwe ntabwo navuga ngo yarasenyutse kamvuge gutyo ariko uyu mama by'umwihariko ni musaza we baraziranye barabanye mu bwana nubwo yagiye mu bundi buzima ngira ngo ubwo gushakira ubuzima muri za Kigali ndetse akajya no mu Burayi wagasigari no ku isambwe kamvuge gutyo ariko ni musaza we mama tangira twibwira yitwa Mukari Genesiteri wavutse nko muri mirongo ingahe sinshaje sifite imyaka 70 n'indi 70 ingahe n'indi umuranga muntu yawe handitse ko wavutse ku ya mbere zo kwa mbere ejo bundi oya ndavuga z'uwo mwaka ntabwo mwakwibuka ntabwo mwibuka Rusesabagina murushanya imyaka ingahe Rusesabagina ubwo se nayibwirwa ni iki ariko niwe mukurikira abana ba kera ko babukaga nk'impanga bagize ngo n'ubu ngubu banapayaje nta mwaka urimo yenda nta ntura mbasembeze urabyibuka avuka oya ntabwo mbese mwarakuranye gusa mwarakuranye gusa cyari ukiri umwana baguhimbaga ngo iki ukiri umwana baguhimbaga ngo iki ndaryibuka ayo naryibuka ubu ntabwo izina ryo mu bwana uryibuka cyangwa nuko hari abana hano uraza kubibwira bucece baza kuri mpamagara ntacyo we bamuhimbaga ngo icyo cyo mwana ntabwo ndizi koko nzi ko yagiye kwiga hano Gitwe kuva yava kwiga rero Gitwe yahise yigira hanze nta bundi nongeye kumunabukwa ubu muheruka ryari kera cyane kera cyane 94 wari mwari mu 94 nari aho nari nshaje kandi ikindi gihe kuva 94 nturamubona nawe ndabona uti impamvu ni iyi kuko impamvu nk'uko ntibanambwira ngo ari ahana muri muna we najyaga njya gusura i Kigali sinkijyayo kubera kurwara umutima ahantu nkijya ahantu kijya sinari nibera aha ku rugo rwanjye kuvuga imyaka 27 ishize ntawe ndakwita ijisho ryanjye ntawe ndakwita ijisho ntawe ndongera kubona keretse nk'iyo yazaga asa akiriho yazaga n'ihoje kwisorera se cyangwa umukecuru we kuva aho basaziye ntawe ndongera kubona bashaje ryari kera cyane nta mwaka wibuka bashaje akora mu barakoraga muri mirekorene wewe wize primeri ntashoje nari ntangira ese kuki ari we wize gusa data wenda nubwo bushobozi yari afite nta n'undi mwana we wize mwari bangaha abana usibye ko napfuye gashira ubundi twari bari batanu ubu hariho bangahe hariho wowe ubu tuje turi batatu wowe na Rusesabagina nande
na murumuna we e na murumuna we murumuna we niwe ni e murumuna we kuki se ntabandi bagiye kwiga na yindi mwana n'umwese ubu ntaguze gusoma no kwandika ntabwo mbise na amutiraje wese yabikubwiye ntani wa mbere mise ubwo we yagiye kwiga premiere basiga mu rugo Ejo kwiga hafi kuri koreje. Ariga harangirije ndaja kwiga hanze. Habiri hanze garukiye ni. Ubwo rero je nihurira n'uburwayi. Sinjye kukubeshya na murumu na we ubwo sinakubwira amakuru ya sinjye no kugusura. Akada. Kigali yubaga mu gutatarize. Ko nabonye Kigali igora. Mwere Kigali gusa. Ubuze yavuga nakazi ku bushoferi yakigiye mu kinamba yoze imodoka murumuna we murakuranye mu bwana mu rugo habaga hameze gute kavuga kuri cyayenda ari hameze neza imirimo yarabafashaga yaradufashaga rwose kandi yarize ntabwo batagiye ku ishuri bagiye ku ishuri tukamenya ko agiye ku ishuri nta kazi atadufashije niki mwarimo muzeho mu bwana kumubana na uvuga buti musaza wajya mbize gutyo niki cyari mwarimo muzeho nta kintu twari tumuzeho rwose cyerekeye mutima mu oya si mutima mu bindavuga nyine mu bwana turi kuganira mu bwana cyane rwose timusaza wacu akunda kurya ibi akunda kunywa iki ubwo se mu bwana kera badusoromeraga umushogoro bakadutekera se ibijumba tukarya nta kibazo dufite yakundaga kurya iki umva nta kintu data atatugaburiraga ndavuga we musaza we yakundaga none se ibyo twarya we icyo turewe ntaba ari cyo arya wari inshuti ye cyane inde ukuntu mu yewe abari inshuti na musaza ntabwo mu gitekerezo rega nibyo none se wowe se amaraso amaraso hagende n'icyo wakumburaga gake cyo nakumburaga umva sinjye kukubeshya nta kintu nakumbuye cye koko ntacyo yigeze amarira kuki ntacyo yakumariye nta kintu nigeze mbona amarira izi nzu zose iriya yo hirya ibati twayibakiwe n'umushinga wa CCF yo hepfo yo hirya twari dufite iriya haruguru gusa bityo intambara irangiye twubaka kano ko hagati ejo bundi atanga inka yubakishije ninde watanze inka uwo musaza iyi ngiyi buri rero ako gasima twagashyize duhariya muri salo mu cyumba ntako wabona ariko hirya ntako ntacyo haruguru haya ntako wabonamo rero si ubwo nakubwira ngo yamariye kandi nari inshuti keretse wenda iyo tuba turi kumwe wenda nkanavuga ngo ngiye musaga none ntawe nari nzi yaba najya atazi iyo mba aho yasize ndi kumwe n'umugabo wanjye nimba yari azi ko tukiri kumwe cyangwa tukitakiri kumwe simbi ntabwo yajyaga guhamagara cyangwa ni ukuri da ni ukuri ubu se inzu yo n'iriya yo hejuru iyo hejuru se ko yubatse data niba yayubatse uyu ndavuga amasambu isambu ni yose kumanura kumanura hari iriya shyamba ryo hejuru ni irya leta ni munsi y'ishyamba nyine uriya muvumu uri hino y'inzu ni itongo rya se aba bandi ni abatuye bisanzwe hariya bose ni abaturage nyine nta n'umwana w'uhari keretse umukazana we uri hakurya munsi y'iriya poto hakurya nawe umugabo we yarapfuye umukazana we wa data umugore wabo ntawundi muntu uhari uhari naho nashatse umugabo ari umwinjira ntabwo ari umwinjira yamwije wakumva yakurambagije gute mutura ajya gutya none tukumenera ibanga ryacu ko twarambagira mu ijwi we ko utatumene urya njye navuye mu mahanga njya kumushaka i Kigali nimba nawe namukuye i Kigali nawe namukuye hose ariko yanzanye iwabo hano ku ivuko eee hano ni iwawe ariko ubwo hari aho namuvanye ubu mumaranye igihe kingana iki
Sibyo abana tudashaje. Turashakanye muwe mwaka. Mubashe. Arakoshakanye muwe mwaka. Na gatandatu. Hashize igihe. Ubu muruzo kurushi. Ubare basi. Bora nabuzo. Burabo nabicaye aho gusukagira ngo ari nabakuru babo. Kigera butashye? Indi. Rusese wagira butashye. Atashye ntabwo ari mu Rwanda. Eh yari hanze. Akwera gutwerereye. Yamperera pese usibye ba amatelefone yaje. Ubundi icyo gihe hari telefone yari iriho. Yakunyuma yaravuze ati reka nsure mushiki wanjye aho yashatse. Nakorera. Ubwo ku 636 ntorongera kumubona. Ndabona. Hashize igihe. Ejo bundi ujya kumva mu makuru wumva aravugwamo ko hari ibitero byawe ntagumvise ufite ubwoba. Ntabwo ibintu nk'ibyo nkenera kubyumva. Ntabwo nirwanya umutima. Ubwo rero sinshobora gufungura radiyo hariya. Nubu yayifunguye ndamubwira ngo uhite ufunga. Kugira ngo mbone amahoro. Ntabwo yigeze abikuganirizaho ngo ufite ubwoba. Bisesa bagiye. Oya ndavuga umuganje. Uwo muzaza. Nubwo twabiganiraho. Ariko jye simba nabyumvise ku giti cyanjye. Iyo mugiye ku isoko umutekano. Ntabwo jya mu isoko. Ntabwo jya mu isoko. Sinshobora no kuvuga ngo njye muri rino ryo mu nkingo. Hari iriri hariya hejuru mu nkingo. Sinshobora kujya. Iyo mu nkingo. Hariya hejuru mu nkingo. Muri ndaburo. Sinshobora kujya. Kubera no kurwara umutima. Kubera kurwara umutima. Hagira igikubita se nkitura hano. Yigumiraho niyo gusa nibera hano ahantu. Ko kwivuza umutima bihenda se wivuza. None wagira ute ndivuza. Mituweli barakubwira. Umugabo atanga mituweli. Ndivuza. Wese umugabo nta kibazo yaragenda avuga ati dore umugabo ashatse kwa runaka bari kuvugwaho ibi. Umugabo wanjye. Ubwo se yavuga ngo iki? Ndavuga nk'aba. Ko naguze ubwoko byarangiye. Wabuze narabuguze warabuguze wowe wigire ku bw'umugabo wawe nigire ku bw'umugabo none se ubudi none se ubudi kwa data kwa Thomas none naguze ubwoko wifatiye ubwo kwa so ariko wowe ari wowe wabigenza gabeshara oya gabeshara narabuguze nunda ku bundi barabango ba ngo bakobwa nta bwoko bagira abashatse nyine aho abazwa n'iki kubuhagira ubu se kera nagiye kubibona umunani kwa data ko nahugurana kwa data bukwe none se ariko itegeko rikwemera umunani hose yego nyine ariko ubundi ntawuburana he kwa data bukwe kukise kwaso kwa data ketsu ubwo burenganzira bwasohotse ariko ubundi igihe butarasohoka bari bitarasohoka umuntu yakurikiraga ubwoko kwa mugabo ubwoko bwo kwa mugabo we yakurikiraga ubwoko bw'iwabo nticyarazega ni ukuvuga uretse n'ibyo byo kuvuga ibyaha akurikiranweho uvanyeho n'izi manza ziri kuba mwe muratuje nta kibazo muratuye turatuje rwose turatuye n'umusaza utembera nta kibazo aragira uragenda rwose haba mu isoko uravuga ngo uyu ni umwana bariga rwose bariga ubwo ntibaje ndabona n'abuzukuru bariya babiri uwo mukuru n'uriya muhungu w'umupira utukura n'abuzukuruza n'abuzukuruza wa mukobwa wari hari bariya n'abuzukuruza uhuye na Rusesa bagenda bamubwira ngo iki wamubwira iki yambwira ngo ngo iki se ntabwo ujya umukumbura nka musaza wese maze ndamukumbura urabona aho ndaha ukareba n'aba bana banjye turi kumwe cyangwa ukareba no kwa mukuru we hano ubwo se utihagazeho wahagararwa he nande namwemenye ko cyangwa mwene so hari icyo abaye se hari icyo ubaye hari icyo mbaye se nyine nihagararaho nk'imbwa ry'uruhu ngahinga utuduhimbo twanjye nkadukoresha igikorwa
cyanze nzi ko yapfuye undi yashatse no bumenye nabanze nabana be ntu nabanze ketabo umugore we mukuru bangahe batatu kandi nabivu umuza mukamushyira hari afi nakubwira ngo noye bose mw'imyaka yose kuva je ndaje ntanwa gusuye nawe ndabafuye nawe nabonye nange nta wambo nawe wasuye kuki mutaye kuki so utashyizemo imbaraga ngo basuye none nawe kuva nkaje hanze ariko ari imisi yabagari Kigali yabagari Kigali se none yabatagusuye akaba ariwe ujya kumusura none ntibyabose namwe mwe wasuye agasimbusura akora muri korine ntago yigeze ujyayo akora muri muri korine aho nigeze njya Ubu nabo ntabwo ugira amatsiko yo kubabona nka nyirasenge kubabona se wababona ute wababonesha iki bakagusura bakansura se baraza nawe mbamasa ubu se ni nk'icyo wababwira kuva yabajyana hanze none yaza mbonaga ni nk'icyo wababwira se kuko iyi video hari amahirwe ko bazayibona nawe bakakumenya cyetse kubasaba kuza kunsura ndabazagira nk'abana baje nk'abana bakaza bakansura nkareba naho bageze n'uko bangana ariko nabo barakuze rero ubu ufite igishyika cyo kubabona nyine ariko simbibone ubwo rero ngahita mbyikuramo nkishyira mu mutuzo kuko icyo uri bubone uba utekereza uti ndakibona ariko si ikintu utari bubone ugishyiraho umutima ukagitekereza ntacyo nshobora gutekereza nakujya ubatekereza ukuntu ndabatekereza ariko mbyageraho nkaparika rwose rusesa bajya nawe ariko se namutekereza rwose kubera mutekereza izo ndi bumubone kubera iki se ntariho niba ariho ubu se ni wa musore afungiye kurema se gakunda igabanutse cyangwa jyewe nava aho ngaho ngo ngiye ketse mbe nk'ushorera ntafite umuntu tujyana se nshobora kwivana aho ngo ngiye ketse mfite umuntu ujyana ujya wicara ukumva ukumva ubwana bwanyu ukumva ukumva imirimo mwakoraga ngenge n'ibirebire wenda no kumusura sinane musura hari igihe navuga nk'ejo nzajya bugacya narembye simbe nk'igiyeyo bikaba biranye ariko ubundi mfite nk'ubushobozi imana ikampa ubushobozi najyayo rwose najya kumusura we ni nk'icyo wamubwira we ni nk'icyo wamubwira mubazaga aho yabaga n'icyo yakoraga kugira ngo ye kuza kudusura iyi myaka yose iri mu zishe reka rero tugushimire murakoze nawe ku kiganiro ndabashimiye rwose tuzajya tunyaruka tubasure